ويقول الزهري رحمه الله الإمام الزهري رحمه الله أرفقتي كان من مضى من علمائنا يقول أبات بانجريجي بيزا مبمني باتو باجا قبفق باتي الاعتصام بالسنة نجاة ugushikama ku migenzo y'intumwa y'Imana sallallahu alayhi wasallam niwo harimo ukurokoka. Nanone muri aya Allah yaratubwiye ngo intuti'uhu tahtadu, nimuramuka mwumva intumwa ya Allah sallallahu alayhi wasallam tahtadu, muzagira gute? Muzayoboka. wattabi'uhu la'allakum tahtadun. Nanone Allah ati ngaho ni mumukurikire la'allakum tahtadun, kugira ngo muyoboke. Kandi nanone igihe umuntu yayobotse nibwo azabona ugukiranuka. Walidhalika bajaga bavuga bati al-i'tisamu bisunnati najatun, ugushikama ku migenzo y'intumwa y'Imana sallallahu alayhi wasallam ni warimo kurokoka ndetse no gukiranuka. فهذه دعوتنا إني جوفق أبو تمرجات. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه سار على نهجه إلى يوم القيامة، وأسأل الله أن يجعلنا منهم اللهم آمين. أما بعد، كوزونيشي من ناوندي بكبيرية أريد الله سبحانه وتعالى تسبب الله يكاتكين من محمد صلى الله عليه وسلم وملائكة كان يندغزه أمهورين ميجيشا ينبايو مرغونا بسانجيران جندو بايو نباي كوريكيه نبازاكمeza kwikurikira kugeza ku munsi w'imperuka. Saba Allah subhanahu wa ta'ala kona twese yadushira muri abo ngabo, Allahumma amin. Hanyuma y'ibyo garaguba Allah dukomeje muhadarati hadhihi da'watuna, iri niryo vuga butumwa ryacu, aho tukiri ku musingi wa gatanu mu misingi y'ivuga butumwa ry'abeza batubanjirije. Babonye yuko Abdussalam Ali Abdul Karim rahimahullah yavuze ati al-aslu al-khamis, umusingi wa gatanu al-ihtimamu bisunnati nabawiyya, nukwita imigenzo y'intumwa y'Imana sallallahu alayhi wasallam, al-hirsu ala al-amali biha, ndetse no guharanira kuyishyira mu bikorwa, wad-da'watu ala dhalik, no kubihamagarira abantu, guhamagara abantu kwita ku migenzo y'intumwa y'Imana sallallahu alayhi wasallam ndetse no kuyishyira mu bikorwa. Uyu munsi rero ari nawo munsi wa gatatu muri iki cyumweru, tukaba tugiye gukomeza nanone inyungu zo kuba umuntu yashikama ku migenzo y'intumwa y'Imana sallallahu alayhi wasallam. Nyuma y'ibyo twabonye, icyambere twabonye yuko ushikamye ku migenzo y'intumwa y'Imana sallallahu alayhi wasallam agera ku rwego rwo gukundwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Nanone icya kabiri twabonye yuko sunna zizuzuriza amategeko. Umuntu wakoze amategeko akagira ikibazo kizamo, sunna zizayuzuriza. Icya gatatu twabonye yuko mu bihe bya nyuma umuntu uzabashikamye ku migenzo y'intumwa y'Imana sallallahu alayhi wasallam azabona ibihembo bihambaye, kugeza ubwo intumwa y'Imana sallallahu alayhi wasallam yavuze yuko ibihembo by'uyu muntu bizabingana n'abasangirangendo 50. Dusaba Allah subhanahu wa ta'ala yuko yabido. Noneho Sheikh Abdussalam Ali Abdul Karim rahimahullah, nyuma y'ibyo yaramaze kutubwira mu byiza bya sunna tumaze kumva cyangwa se byo gushikama kuri sunna, yahise noneho atubwira wa wundi ureka sunna uko byabaga bimeze mu gihe cy'abatubanjije beza. Aravuga ati waqad kana as-salafu rahimahumullah, abatubanjije beza Allah abagirire impuhwe. Waqad kana as-salafu, abatubanjije beza rahimahumullah Allah abagirire impuhwe, bajyaga yushaddiduna fi tarki ba'd sunan, bakomereza abantu bagira gute? Bareka imwe mu migenzo y'intumwa y'Imana sallallahu alayhi wasallam, bakabotsa igitutu, bakababaza impamvu bayireka. Au yalumuna tarikaha mutlaqan, cyangwa se bakaveba ureka imigenzo y'intumwa y'Imana sallallahu alayhi wasallam mu buryo bweruye. Kubera iki ibyo babikoraga? Qala Sheikh Abdussalam rahimahullah, Sheikh Abdussalam rahimahullah aravuga ati li'annahu qad yatanawaluhu umum qawlihi sallallahu alayhi wasallam, kubera yuko uwo muntu ashobora kwinjira mu mvugo y'intumwa y'Imana sallallahu alayhi wasallam aho yagize iti faman raghiba an sunnati
uzareka imigenzo yanjye falaysa minni, ntabwo ari muri nge. nguko niko intumwa y'Imana sallallahu alayhi wasallam yavuze. turaza gusubiramo waqad kana salafu rahimahumullah, abatubanjirije beza Allah abagirira impuhwe, yushaddiduna fi tarki ba'di sunan, bajyaga bashiraho umukazo, bajyaga botsa igitutu fi tarki ba'di sunani, mu kuba umuntu yareka imwe mu migenzo y'intumwa y'Imana sallallahu alayhi wasallam, bakamwotsa igitutu bakamushiraho umukazo, au yalumuna tarikaha, cyangwa bakaveba uwayiretse mutlaqan, mu buryo bweruye. limadha, kubera iki? liannahu qad yatanawaluhu umumu qawlihi sallallahu alayhi wasallam, kubera ko ashobora kwinjira mu mvugo y'intumwa y'Imana sallallahu alayhi wasallama muri rusange igira ngo iki? faman raghiba an sunnati, uzareka imigenzo yanjye falaysa minni, ntabwo ari muri nge. nuko shekhe aravuga ati falidhalika qala al-imam Ahmad, kubw'iyo mpamvu al-imam Ahmad yaravuze ati man taraka al-witra, uzareka gusari witri, man taraka al-witra, uzareka gusari witri akareka gusari swala y'igiharwe, fahuwa rajulu su, uwo ni umugabo mubi. fahuwa rajulu su, uwo ni umugabo mubi. la yanbaghi an tuqbala lahu shahada, uyu nguyu ntabwo bikwiye ko tumwakirira ubuhamya. la yanbaghi an tuqbala lahu shahada, uyu nguyu ntabwo bikwiye ko tumwakirira ubuhamya gatubere umuhamya, haba muri nikahi, haba mu kuba yaza avuga ngo nabonye runaka akora ibi ngibi. la yanbaghi, ntabwo bikwiye ko tumukuraho iki? ubuhamya. n'ibi ngibi biragaragaza shiddatul lawm, ukuveba umuntu cyane no kumunenga kw'abatubanjirije beza, aho ku swala ya witri twese tuzi ko ari sunna, ari umugenzo w'intumwa y'Imana sallallahu alayhi wasallam, utinjira mu migenzo y'intumwa y'Imana y'itegeko. Imam Ahmad yabonaga ko uzayireka fahuwa rajulu su, ni umugabo mubi. rero umuntu akwiye guharanira gushyira mu bikorwa imigenzo y'intumwa y'Imana sallallahu alayhi wasallam. shekhe noneho asoza uyu musingi agira ati fakullu ma thabata, buri cyemejwe min sunnati rasuli sallallahu alayhi wasallam, mu migenzo y'intumwa y'Imana sallallahu alayhi wasallam, nas'a sa'yan shadida litatbiqihi, duharanira cyane kugishyira mu bikorwa. nas'a sa'yan shadida, duharanira cyane litatbiqihi, kugishyira mu bikorwa. wa ta'limihi linnas, ndetse no kukigisha abantu. la'alla Allah subhanahu wa ta'ala an yahabana ajra man ahya sunan, hari ubwo Allah nyir'ubutagatifu w'ikirenga an yahabana ajra man ahya sunan, yaduha ibihembo by'uwazuye imigenzo y'intumwa y'Imana sallallahu alayhi wasallam. shekh aravuga ati fakullu ma thabata min sunnati rasuli sallallahu alayhi wasallam, buri cyemejwe mu migenzo y'intumwa y'Imana sallallahu alayhi wasallam, nas'a sa'yan shadida litatbiqihi, duharanira cyane byimazeyo litatbiqihi, kugishyira mu bikorwa. wa ta'limihi linnas, no kukigisha abantu. la'alla Allah subhanahu wa ta'ala, hari ubwo Allah subhanahu wa ta'ala an yahabana ajra man ahya as-sunan, hari ubwo Allah subhanahu wa ta'ala ashobora kuduhemba ibihembo by'uwazuye imigenzo, kubera yuko intumwa y'Imana sallallahu alayhi wasallama yavuze yuko uzazura umugenzo umwe cyangwa se uzagarura umugenzo umwe wibagiranye abantu batagikora, afite igihembo cy'uyu mugenzo yazuye, ndetse n'ibihembo by'uwakoze uwo mugenzo bitagabanyije kuri ba bandi bawukoze ikintu na kimwe. bisobanuye yuko iyo uzuye umugenzo cyangwa se ugakora umugenzo wibagiranye abantu batagikora, urugero nko kuba wabona abantu ntabwo bagikora akika ngo bakorere akika abana babo, ukayikora ukanayitangariza abantu kugira ngo nabo bajye bagira gute, bajye bayikora. icyo gihe ubona ibihembo by'iyo akika we wakoze, ndetse na ba bandi bazayikora, kandi bitagabanyije ku bihembo byabo ikintu na kimwe. ibi rero ni byiza tutagomba gutangwa ndetse no kujya kure. idhan ahangaha mu mpera y'ibyo shekhe yavuze yuko abatubanjije beza
bajyaga botsa igitutu bagashira umukazo mu kureka zimwe muri sunani, imwe mu migenzo y'intumwa y'Imana sallallahu alaihi wasallam, cyangwa se bakanenga tarikaha mutlaqan, ureka imigenzo y'intumwa y'Imana yose, wa undi usanga nta suna n'imwe ushobora kumusangaho n'iyi n'imwe. Kubera iki? Kubera yuko ashobora kwinjira mu mvugo y'intumwa y'Imana ivuga ngo uzareka imigenzo yanjye falaysa minni, uyu nguyu ntabwo ari muri njye. N'iyi ni hadithi y'imamo y'intumwa y'Imana sallallahu alaihi wasallam. Ahangaha rero niho umusingi urangiriye, ariko noneho nifuje yuko tugira izindi mvugo z'abatubanjije beza tugenda dusoma kugira ngo dukomeze gusobanukirwa agaciro k'imigenzo y'intumwa y'Imana sallallahu alaihi wasallam. Muri izo mvugo iya mbere duheraho ni imvugo ya Imamu Shafi'i rahimahullah, ishimangira ibyo shekhe yavuze hano kuri wa wundi ureka imigenzo y'intumwa y'Imana sallallahu alaihi wasallama ariko mu bundi buryo. Qala Shafi'i rahimahullah, al-Imamu Shafi'i rahimahullah yaravuze ati laqad dalla man taraka haditha rasulillahi sallallahu alaihi wasallama liqawli man ba'dahu, yamaze kuyoba, yamaze guta inzira y'ukuri man taraka haditha rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, wa wundi uzareka imvugo y'intumwa y'Imana sallallahu alaihi wasallama liqawli man ba'dahu, kubw'imvugo yuwaje inyuma y'intumwa y'Imana sallallahu alaihi wasallam. Laqad dalla man taraka haditha rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, yamaze guta umurongo, yamaze guta inzira, yamaze gutana wa wundi uzareka haditha rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, imvugo y'intumwa y'Imana sallallahu alaihi wasallama liqawli man ba'dahu, kubw'imvugo yuwaje nyuma ye. Icyo iyi mvugo isobanuye ni kwa kundi umuntu aba afite imvugo y'umuntu usanzwe yavuze, yarangiza akareka imvugo y'intumwa y'Imana sallallahu alaihi wasallama wa yaruddu sunna, akavuga ati iyo sunna ngiye ntabwo nyemeye, ngenda gendera ku mvugo y'uyu nguyu. Walidhalika umusahaba w'intumwa y'Imana sallallahu alaihi wasallam Ibn Abbas radiyallahu anhu yaravuze ati yushiku an tanzila alaykum hijaratan min as-sama, igihe kiregereje ngo amabuye abamanukire avuye mu kirere. Arangira aravuga ati aqulu qala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ndavuga ni intumwa y'Imana sallallahu alaihi wasallam yaravuze iti wataquluna qala Abu Bakr wa Umar, mwarangiza mukavuga ngo Abu Bakr na Umar baravuze. Aqulu qala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ndavuga ngo intumwa y'Imana sallallahu alaihi wasallam yaravuze iti wataquluna qala Abu Bakr wa Umar, mukavuga muti Abu Bakr na Umar yaravuze. Idhan intumwa y'Imana sallallahu alaihi wasallama huwa al-muqaddam, niyo ishirwa imbere y'ibindi byose. Wa qala Ahmad ibn Hanbal, na Ahmad ibn Hanbal niba nibeje yaravuze ati ajibtu liqaumin arafu al-isnada wa sihhatahu, nangazwa n'abantu bamenye imvugo y'intumwa y'Imana sallallahu alaihi wasallama no kuba iyo mvugo n'uruhererekane rwayo ari ukuri. Yadhabuna ila ra'yi Sufyan, bagendera ku gitekerezo cya Sufyan. Uwo ni umumenyi abantu bari bagendeyeho kandi bumvisha imvugo y'intumwa y'Imana sallallahu alaihi wasallam. Aravuga ngo ajibtu liqaumin, ntangazwa n'abantu arafu al-isnada wa sihhatahu, bamenye uruhererekane rw'imvugo y'intumwa y'Imana sallallahu alaihi wasallama n'ukuri k'urwo ruhererekane, yani kuba urwo ruhererekane ari imamo. Yadhabuna ila ra'yi Sufyan, bagendera ku bitekerezo ndetse n'imvugo y'umumenyi bita Sufyan. Arangije aravuga ati wallahu ta'ala yaqul, kandi Allah subhanahu wa ta'ala agira ati, niyo ni imvugo ihambaye cyane cyangwa se ni aya ihambaye kuri ba bandi bajya kure n'imvugo z'intumwa y'Imana sallallahu alaihi wasallam. Nuko ahita asoma aya agira ati wallahu ta'ala yaqul, kandi Allah subhanahu wa ta'ala agira ati falyahdhari alladhina yukhalifuna an amrihi, barajye bari menge ba bandi banyuranya n'amategeko y'intumwa y'Imana sallallahu alaihi wasallam, an tusibahum fitna, ko bashobora kugerwaho n'ibigeragezo, au yusibahum adhabun alim, cyangwa bakagerwaho n'ibihano bibabaza. Intumwa y'Imana sallallahu alaihi wasallama tugomba kuyumvira rero,
yabasomeye aya igira ngo iki? Aya igira iti falyahdhari alladhina yukhalifuna an amrihi, bararye bari menge babandi banyuranya n'amategeko y'intumwa y'Imana sallallahu alayhi wa sallam, an tusibahum fitna, ko bazagerwaho n'ibigeragezo by'Uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala, aw yusibahum adhabun alim, cyangwa bakagerwaho n'ibihano bihambaye cyane. Nuko Imam Ahmad ibn Hanbal rahimahullah ahita avuga iki? Ahita avuga iyo fitna ni iyihe? Aravuga ngo atadruna mal fitna, ese mwaba muzi iyo fitna igamijwe? Aravuga ngo al fitnatu ashirku, iyo fitna ni ibangikanyamana, ngo birashoboka yuko ashobora kuba yagwa mu bangikanyamana akaripiramo aticujije. Hari n'ibindi bisobanuro abamenyi bagiye batanga kuri iyi fitna. Ubw'ibyo rero wa wundi unyuranya n'amategeko y'intumwa y'Imana sallallahu alayhi wa sallam akanga kuyashyira mu bikorwa no kuyakurikiza, amenye neza yuko bishobora kugeraho ahura n'ibigeragezo by'Uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala, cyangwa se nanone akazagerwaho n'ibihano bihambaye yawmal qiyama. N'iki ni ikintu gihambaye rero buri wese yagakwiye kuzirikana no gushyira mu bikorwa. Nanone mu bigaragaza agaciro k'imigenzo y'intumwa y'Imana sallallahu alayhi wa sallama, nuko ari kenshi cyane tuzabibona mu mvugo z'abatubanjirije ko bagenda aho bavugiye igitabo cya Qur'ani bakavuga n'iki? Bakavuga na sunna z'intumwa y'Imana sallallahu alayhi wa sallam, batubwira yuko dukwiye gukurikiza Qur'ani na sunna biri kumwe gutyo. Qala Shafi'i rahimahullah fi risala, al-Imam Shafi'i mu gitabo cye ar-Risala yaravuze ati anna sunnatahu tab'un li kitabillahi fima anzala wa annaha la tukhalifu kitaballahi abada. Al-Imam Shafi'i rahimahullah yaravuze ati imigenzo y'intumwa y'Imana sallallahu alayhi wa sallam tab'un li kitabillahi, zikurikira igitabo cya Allah subhanahu wa ta'ala, fima anzala, mu byo Allah subhanahu wa ta'ala yamanuye, wa annaha la tukhalifu kitaballahi abada, kandi ko sunna z'intumwa y'Imana sallallahu alayhi wa sallam zitajya zinyuranya n'igitabo cya Allah na rimwe. Idhan n'igihe byanyuranye rimwe na rimwe biba byatewe n'iki? N'ubwenge bwawe buri hasi, n'ibyo utari wiga, ariko ntabwo bisobanuye ko biba binyuranye nk'uko ubitekereza. Al-Imam Shafi'i yaravuze ati sunna z'intumwa y'Imana sallallahu alayhi wa sallam tab'un li kitabillahi bima anzal, zikurikira igitabo cya Allah subhanahu wa ta'ala mu byo Allah yamanuye, igitabo cya Qur'an, wa annaha la tukhalifu kitaballahi abada, kandi ko sunna z'intumwa y'Imana sallallahu alayhi wa sallam zitajya zinyuranya n'iki? Zinyuranya n'igitabo cya Allah subhanahu wa ta'ala na gato. Qala Shaykh al-Islam ibn Taymiyyah rahimahullah, Shaykh al-Islam ibn Taymiyyah rahimahullah yaravuze ati man ibtagha al-huda fi ghayri al-kitabi wa sunnah, uzashaka umuyoboro atawukuye mu gitabo cya Qur'ani na sunna, lam yazdad min Allahi illa bu'da, nta kintu na kimwe azongererwa kuri Allah subhanahu wa ta'ala uretse kumuba kure. Man ibtagha al-huda fi ghayri al-kitabi wa sunnah, uzashaka umuyoboro atawukomoye muri Qur'ani ndetse na sunna z'intumwa y'Imana sallallahu alayhi wa sallama, lam yazdad min Allahi illa bu'da, nta kindi bizamwongerera imbere ya Allah subhanahu wa ta'ala uretse kumuba kure. Kubera yuko umugaragu ushaka kwegera Allah subhanahu wa ta'ala agendera ku gitabo cya Allah ndetse no ku migenzo y'intumwa y'Imana sallallahu alayhi wa sallam. Kandi none ibyo ngibyo nk'uko twakomeje kubibwirwa ntabwo twabisobanukirwa neza nk'uko bikwiye keretse tunyuze ku batubanjirije beza, ukabanza ukareba ni gute abatubanjirije beza basobanukiwe izi mvugo z'intumwa y'Imana sallallahu alayhi wa sallam. وقال أبو نعيم الحافظ الحافظ أبو نعيم رحمه الله يرفزتي وبيت جعفر الخلدي رحمه الله يرفزتي في كتابه مجتبك سمعت الجنيد ننفي شيء الجنيد أجرتي الطرق كلها مسدودة على الخلق
inzira zose zirafunze ku biremwa illa man iktafa athara ar-rasuli sallallahu alayhi wasallam, keretse wa wundi wakurikiranye iby'intumwa y'Imana sallallahu alayhi wasallama yasize, wattaba'a sunnatahu, agakurikirana imigenzo ye, walazima tariqatahu, akanashikama ku nzira ye, fa inna turuqal khairati kulluha maftuhatun alayhi, kubera ko inzira z'ibyiza zose zifunguye ku migenzo y'intumwa y'Imana sallallahu alayhi wasallam. Abu Nu'aym al-Hafiz yaravuze ati akhbarani Ja'farun al-Khuldi, uwo bita Ja'far al-Khuldi yaravuze ati mu gitabo cye, sami'tu al-Junayda yaqul, numvishe Junayd avuga ati at-turuqu kulluha masdudatun ala al-khalqi, inzira zose zirafunze ku biremwa illa man iktafa athara ar-rasuli sallallahu alayhi wasallam, keretse uwakurikiye ibyasizwe n'intumwa y'Imana sallallahu alayhi wasallam. Arakomeza agira ati wattaba'a sunnatahu, agakurikira n'imigenzo y'intumwa y'Imana sallallahu alayhi wasallam, walazima tariqatahu, ndetse akanashikama ku nzira y'intumwa y'Imana sallallahu alayhi wasallam yari iriho, fa inna turuqal khairati, kubera ko inzira z'ibyiza zose kulluha maftuhatun alayhi, zirafunguye kuri iyi nzira. Thumma nanone bavandimwe, kugira ngo tumenye sunna na Qur'an aho bihurira, nuko twasoma aya magambo yavuzwe n'umumenyi Ibn al-Qayyim rahimahullah mu gitabo cye I'lam al-Muwaqqi'in. Dutege amatwi aya magambo insha Allah, tuze kuyavuga twitonze kugira ngo tuze gusobanukirwa ese Qur'ani na sunna bihuriye he, ni kubera iki tuvuga ngo ntabwo bijya bitandukana. Niyo bitandukanye, umuntu uzumva Qur'ani na sunna bitandukanye, falyattahim aqlahu, azagire gute? Azarebe ubwenge bwe aba aribwo avuga ko bufite ikibazo, cyangwa se abanza ajye kwiga amenye aho bihuriye, naho kuba we yaza agashira mu bwenge bwe akavuga ngo iyi aya n'iyi sunna biratandukanye, ibyo ngibyo nibyo we aba yitekerereje, ntabwo ariko bimeze. Qala al-Imam Ibn al-Qayyim rahimahullah, al-Imam Ibn al-Qayyim rahimahullah yaravuze ati mu gitabo cye I'lam al-Muwaqqi'in, as-sunnatu ma'a al-Qur'ani ala thalathati awjuhin, ngo sunna na Qur'ani biba biri mu buryo butatu. Imigenzo y'intumwa y'Imana sallallahu alayhi wasallam ma'a al-Qur'ani, hamwe na Qur'ani, ala thalathati awjuhin, bigira uburyo butatu. Ahaduha, uburyo bwa mbere, an takuna muwafiqatan lahu min kulli wajh, nukuba imvugo y'intumwa y'Imana cyangwa imigenzo y'intumwa y'Imana sallallahu alayhi wasallam yaza ihuje na Qur'ani mu mpande zose. Arangije arabisobanura agira ati fayakunu tawarudu al-Qur'ani was sunnati ala al-hukmi al-wahidi min babi tawarudi al-adillati wa tadafuriha, nguko kuza kwa Qur'ani na sunna ala al-hukmi al-wahid, bikaza ku tegeko rimwe, min babi tawarudi al-adilla, ngo bikaza mu buryo bwa gihamya, wa tadafuriha, no gushimangirana. Ibyo ngibyo bikaza mu rwego rwo kuza kwa gihamya, wa tadafuriha, no gushimangirana. Turatanga urugero. Allah subhanahu wa ta'ala muri Qur'ani aya nyinshi yaravuze ngo aqimu salata wa atu zaka, mujye mugira gute? Mujye muhozaho iswala, munatanga amaturo. Nanone intumwa y'Imana sallallahu alayhi wasallama iraza muri hadithi iratubwira ati buniya al-islamu ala khams, ubuislamu bwubakiye ku bintu bitanu, muri byo iravuga ngo iqami sala, no guhozaho iswala. Ahangaha intumwa y'Imana ivuze ngo guhozaho iswala, wa ita'i zaka, no gutanga zaka. Kuri iyi aya lam ta'ti sunna bi hukmin jadid, ntabwo iyi hadithi yari izanye itegeko rishya, ni ugusari ndetse no kugira gute, no gutanga zaka nk'uko byaje muri aya. Ibi ngibi rero iyo bije, abamenyi bavuga yuko aba ari ugushimangirana, nta kintu gisha kiba cyaje uretse iki? Ukugaragara kwa dalili ndetse no gushimangirana. Fayaqulu al-alim, umumenya akaza akavuga ati famina al-Qur'ani ma yadullu ala hadha, muri Qur'ani hari ibigaragaza iki kintu, aricyo iswala ndetse na zaka n'ibindi. Agahita yongera ati wa mina sunna, ndetse no muri sunna haje iyi hadith. Ibyo ngibyo birumvikana. Rero uburyo bwa mbere
ni ukuba haza suna y'intumwa y'Imana sallallahu alayhi wa sallama, ariko ibyaje muri iyo suna y'intumwa y'Imana sallallahu alayhi wa sallama bikaba bihuje neza neza n'ibyaje muri Qur'an, bikaba bihuje neza neza n'ibyaje muri Qur'an. Icyo gihe uko kuza kwa Qur'an ndetse n'iyo suna bisobanuye kimwe, bivuga ku kintu kimwe, biba bimeze nko kuza kwa dalili zitandukanye ndetse no gushimangira, kimwe kigashimangira ikindi. Athani, uburyo bwa kabiri, an takuna bayanan lima urida bil Qur'ani wa tafsiran lahu, ni ukuba sunna yaza ije kugaragaza ibyaje muri Qur'ani, ije no kubisobanura. Athani, uburyo bwa kabiri muri bwa buryo butatu, takuna bayanan lima urida bil Qur'ani wa tafsiran lahu, ni ukuba sunna yaza intumwa y'Imana sallallahu alayhi wa sallama ikaza ije kugaragaza ibyari bigamijwe muri Qur'ani wa tafsiran lahu, no gusobanura ibyaje muri Qur'ani. Aha naho turatanga urugero. Allah subhanahu wa ta'ala yatubwiye ku bantu bibye, aravuga ati wasariqu wasariqatu faqta'u aydiyahuma, uwibye w'umugabo n'uwibye w'umugore, faqta'u aydiyahuma, mujye mukata amaboko yabo. Iyo aya ngira ngo irumvikana, ariko hano hari ikibazo. Ese ni amaboko yabo yombi cyangwa ni ukuboko kumwe n'ukundi? Ese buri umwe tumukata amaboko abiri, cyangwa ese uko kuboko dukata tugeza hehe? Suna rero yaraje itugaragariza ko insaraka sariku faqta'u yadahu al-yumna, umujura niyiba mujye mukata akaboko ke k'iburyo. Thumma insaraka, niyongera kwiba, faqta'u rijlahu al-yusra, mujye mukata ukuguru ke kw'ibumoso. Noneho intumwa y'Imana sallallahu alayhi wa sallam ntabwo yagarukiye aho gusa, yaraje inasobanura aka kaboko dukata tugeza hehe. Iravuga ngo umuntu naramuka yibye muzageze ahangaha kutujana. Rero suna ngaha ibije kugaragaza niki Allah yashakaga muri iyi aya. Nubwo waba wumva ururimi gute, ntabwo wahita umenya ese ni amaboko abiri, ese ni ukuboko kumwe, ese niba ari kumwe ni ukugezahe, ese niba ari kumwe ni ukw'iburyo ni ukw'ibumoso. Fajaati suna iraza irabigaragaza. Ndetse si n'ibyo gusa, suna yagaragaje nisab, ni ibingana iki azaba yibye kugira ngo akatwe ukuboko. Ese ni buri muntu wese wibye? Ibyo byose suna yarabigaragaje. Nanone tanbihi, kubera ko dutanze urwo rugero, ntabwo bisobanuye ko umuyisilamu abona umuntu w'abandi akajya kumuca akaboko, abadan. Ibi ngibi bikoreshwa mu bihugu amategeko yabyo nshinga aba ari amategeko ya Qur'ani na Sunna. Nanone icya kabiri ni uko bikorwa n'abayobozi. Nanone icya gatatu hari ibishingirwaho n'ibirebwaho. Ntabwo ari umuntu runaka ujya kugira gute, ujya kwikorera ayo mategeko ngo ayashyire mu bikorwa. Urwo ni urugero dutanze. Bitari n'ibyo muzi ingero nyinshi. Allah tubwira ngo musari, ntabwo yatubwiye ngo dusari 5 ku munsi muri Qur'an. Byaje muri hadithi z'intumwa y'Imana sallallahu alayhi wa sallam. 5 nk'umubare wa illa hari aya irimo iswala 5, ariko nanone iyo aya ntabwo yatubwiye ngo ni sangahe 100%, nk'uko nanone iyo aya itatubwiye ngo ni rakazingahe. None intumwa y'Imana sallallahu alayhi wa sallam irazibwira abasahaba iti sallu kama ra'aytumuni usalli, mujye musali nk'uko mwambonye nsari. Abasangira ngendo b'intumwa y'Imana sallallahu alayhi wa sallam bafata ku ntumwa y'Imana iswala 5 cyangwa 6 niba nibeshe, bazaniye abaje nyuma yabo bazibigaho gutyo gutyo kugeza na n'uyu munsi. Tukaba tuzi ngo intumwa y'Imana sallallahu alayhi wa sallam yasaraga gutya biturutse uko abasangira ngendo b'intumwa y'Imana babitubwiye. Ubwo rero ni uburyo bwa kabiri. Ubwa mbere twabonye ko hari igihe suna ibitazanye ikintu gishya, imeze nk'ibyaje muri Qur'ani neza neza. Uburyo bwa kabiri ni ukuba suna noneho yaza ije kugaragaza ibyaje muri Qur'ani ndetse no kubisobanura, ndetse no kutugaragariza ibyo Allah yashakaga kuvuga.
فأول ما يفسر به القرآن icyambere dusobanuza Qur'ani ni Qur'an ubwayo. Athani icyakabiri imvugo z'intumwa y'Imana sallallahu alayhi wasallam, ibindi bigakurikiraho. Athalithu uburyo bwa gatatu sunna ziza hamwe na Qur'ani, atakuna mujibatan lihukmin sakata alqur'anu an ijabi, nukuba sunna yaza igena itegeko Qur'ani itigeze ivuga kukuba ari itegeko, au muharrimatan cyangwa ikaza ije kuziririza lima sakata an tahrimihi, icyo Qur'ani itigeze ivuga ko ari haram. Uburyo bwa gatatu nukuba sunna y'intumwa y'Imana sallallahu alayhi wasallam yaza ije kutegeka icyo Qur'ani yacecetse kugutegeka kuvuga ko ari itegeko, cyangwa se ikaza ije kuziririza icyo Qur'ani yacecetse kuvuga ko kizira. Wala takhruju an hadhihi al-aqsam, nuko al-Imam Ibn al-Qayyim aravuga ngo ntabwo sunna isohoka hanze y'ibi bice bitatu. Ibice bitatu yabivuze mu ncamake, ariko hari abandi bamenye muzumva bavuga bitanu mu buryo burambuye. Hanyuma iki cya gatatu ntabwo ngitanzeho ingero kubera ko Ibn al-Qayyim agiye guhita zitubwira. Limadha? Kubera iki? Kubera ko iki cya gatatu nicyo cyajemo impaka nyinshi ku bantu, nicyo uzasanga abantu bagifiteho impaka. Ndasubiramo, iki cya gatatu ni ukuba sunna yazana itegeko ritaje muri Qur'ani cyangwa se ikaziririza ikintu kitaje muri Qur'ani ko kizira. Arangije aravuga ngo fala tu'aridu al-Qur'ana biwajhi ma, ntabwo sunna ijya inyuranya na Qur'ani mu buryo ubwo aribwo bwose. Ngo fama kana minha zaidan, ngo sunna yiyongeye kuri Qur'ani ikaba itaraje muri Qur'ani, fahuwa tashri'un mubtada'un min nabii sallallahu alayhi wasallam, ni itegeko riba ryatangijwe n'intumwa y'Imana sallallahu alayhi wasallam. Tajibu ta'atuhu fi, biba ari itegeko kumwumvira. Wala tahilu ma'siyatuhu, ntabwo yabyemeye kugomera intumwa y'Imana sallallahu alayhi wasallam. Walaysa hadha taqdiman laha ala kitabillah, nuku nguku ntabwo ari ugufata sunna ngo tuyishire imbere y'igitabo cya Allah subhanahu wa ta'ala, bal imtithalun lima amara Allah bihi, ngahubwo ni ugushira mu bikorwa ibyo Allah subhanahu wa ta'ala yategetse. Min ta'ati rasulihi, mukumvira intumwa ye. Walau kana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam la yuta'u fi hadha al-qism lam yakun li ta'atihi ma'na, niyi intumwa y'Imana sallallahu alayhi wa sallam iza kubitumvirwa muri iki gice, ntabwo kuyumvira byari kuba bifite ikindi gisobanuro. Niyi intumwa y'Imana sallallahu alayhi wa sallam itaza kuba yumvirwa muri iki gice cy'inyongera, ntabwo kuyumvira byari kuba bifite ikindi gisobanuro. Wasaqatat ta'atuhu al-mukhtassatu bihi, ndetse n'ukumvira intumwa y'Imana sallallahu alayhi wa sallam yahawe nk'umwihariko kwari kuba kuguye kutagihari. Arangije akomeza agira ati wa innahu idha lam tajib ta'atuhu, ngo noneho niberamuka atari itegeko kumvira intumwa y'Imana sallallahu alayhi wa sallam illa fima wafaqa al-Qur'an, uretse kubyo intumwa y'Imana sallallahu alayhi wa sallam yahuje na Qur'an, la fima zada alayhi, twirengagije ibyo intumwa y'Imana sallallahu alayhi wa sallam yongereye kuri Qur'ani, lam yakun lahu ta'atun khassa, ntabwo intumwa y'Imana sallallahu alayhi wa sallam yaba ifite ukumvirwa kwihariye, takhtassu bihi, intumwa y'Imana yihariye. Wa qad qala Allah ta'ala, kandi Allah subhanahu wa ta'ala yaravuze. Iyo ni dalili kugira abantu bakeka yuko ibyo ngibyo aba ari ibintu abantu bishiriyeho babyumve neza. Sheikh azanye dalili. Allah yaravuze ati man yuti'ir rasula faqad ata'a Allah, uzumvira intumwa ya Allah azaba yumviye Allah. Man yuti'ir rasula, uzumvira intumwa ya Allah faqad ata'a Allah, azaba yumviye Allah. Biri muri surati Nisa aya 80. Nanone Allah yaravuze ati yemwe abemeye Allah, ati'u Allah, mwumvire Allah, wa ati'u rasula, munumvire intumwa. Nanone Allah yaravuze ati wa in tuti'uhu, nimuramuka mwumvira intumwa ya Allah, tahtadu, muzayoboka. Na aya zajemo ukumvira intumwa ya Allah subhanahu wa ta'ala ni nyinshi cyane. Bamwe mu bamenyi bagiye banazandika ukwazo bakazigaragaza nka Imamu Ahmad
na Abdallah ibn Ahmad ndetse na Abdallah umuhungu wa Imam Ahmad ibn Hanbal rahimahullahu ta'ala wa rahimallahu aljami'. Nuko Ibn al-Qayyim rero ahitatangira kubaza ibibazo agira ati wa kayfa yumkinu ahadan min ahli al-ilm, ni gute bishoboka kuri umwe muri bene ubumenyi alla yaqbala hadithan zaidan ala kitabillah, kuba yakwanga kwakira hadithi y'inyongera ku gitabo cya Allah subhanahu wa ta'ala. Ubwo agiye guhita tubwira noneho hadithi. Izo hadithi agiye kuvuga ni nazo ngero twari gutanga kuri cya gice cya gatatu. Aravuga ati wa kayfa yumkinu ahadan min ahli al-ilm, ni gute umwe mu bahawe ubumenyi muri bene ubumenyi bishoboka kuri we alla yaqbala hadithan zaidan ala kitabillah, kuba yakwanga kwakira imvugo y'inyongera ku gitabo cya Allah subhanahu wa ta'ala y'intumwa y'Imana. Fala yukbalu, ntihakirwe hadithu tahrimi almar'a, hadithi yo kuziriza gushaka umugore umushakiye ala ammatiha, kuri nyirasenge we, wala ala khalatiha, cyangwa se kuri nyina wabo. Bisobanuye ko intumwa y'Imana sallallahu alayhi wasallam yaziririje kuba washaka umugore warangiza ugashaka na nyirasenge, nanone kuba washaka umugore warangiza ugashaka na nyina wabo. Ibyo ni ikizira. Allah subhanahu wa ta'ala we yatubujije an tajma'u bayna al-ukhtayn, kuba twafata abakobwa babiri bavukana tukabashaka bombi ari babiri. Hanyuma intumwa y'Imana sallallahu alayhi wasallam aho yahise yongeraho iki? Yahise yongeraho kuba umugabo yashaka umugore na nyirasenge cyangwa se agashaka umugore na nyina wabo. Ibyo ngibyo ntabwo byemewe kuba wabashaka bari kumwe. Ima ushake nyirasenge cyangwa se ushake iki? Ushake uwo mugore. Ni gute rero bishoboka ko tutakwakira iyo hadith? Iyo ni imwe. Arakomeza agira ati wala hadithu tahrimi birradaa, ngo ndetse ni na gute bishoboka kuba tutakwakira hadithi igaragaza ko ukonka ibere biziririza ukuba twashakana n'uwo twonse ibere rimwe, ma yahrumu minan nasab, nk'uko tutemerewe gushaka abo dufitanye isano. Ikindi nanone yavuze mu bindi yavuze wala hadithu man'i al-haid min as-sawmi was-salah, ngo ni na gute bishoboka. Ubwo yaravuze n'ibindi byinshi, arangije agira avuga ati ngo ni na gute bishoboka ko twabuza kwakira hadithi y'intumwa y'Imana sallallahu alayhi wasallam yabujije umuntu uri mu mihango min as-sawmi, kuba yasiba, was-salah, no kuba yasari. Wala hadithu wujubi al-kaffara, ni na gute bishoboka kuba twakuraho hadithi itegeka abantu kuba batanga ikiru n'incungu igihe babonanye nabo bashakanye nabo ku manywa ya Ramadhani. Ni gute bishoboka? Mu ncamake yavuze hadithi nyinshi, muri zo twafata mesha. Hadithi ya mbere, ni gute bishoboka kuba twasubizayo hadithi ivuga kuba bitemewe gushakira umugore kuri nyirasenge cyangwa se kuri nyina wabo. Nanone ni gute bishoboka kuba twasubizayo hadithi itubuza gushakana n'abo twonse ibere rimwe, nk'uko tutemerewe gushaka abo dufitanye isano. Nanone ni gute twasubiza inyuma hadithi y'intumwa y'Imana sallallahu alayhi wasallam ibwira umugore uri mu mihango kuba atemerewe gusiba ndetse no kugira gute no kuba yasari. Izo hadithi ni gute twazisubizayo? Wala shaka ko izi hadithi abantu bose tuzizi, kandi ibyo byose ntabwo byaje muri Qur'an. Ahangaha rero ntabwo bisobanuka ko ari ukuba intumwa y'Imana yaranyuranyije na Qur'an, ahubwo intumwa y'Imana yahawe umwihariko wo kumvirwa, kandi n'ibyo byose byinjira mu butumwa bw'intumwa y'Imana sallallahu alayhi wasallam. Rero tubimenye anna sunnata la tuaridu al-Qur'ana abadan, ntabwo sunna ijya inyuranya na Qur'ani habe na gato. Ndaza gusoreza ku mvugo ya Sheikhul Islam bin Taymiyyah rahimahullah ntoya cyane itubwira ikinyabupfura dukwiye kugirana na sunna z'intumwa y'Imana sallallahu alayhi wasallam. Qala Sheikhul Islam ibn Taymiyyah rahimahullah, Sheikhul Islam bin Taymiyyah rahimahullah ari kuvuga ku kinyabupfura gikwiye kuturanga hamwe na sunna z'intumwa y'Imana. Yaravuze
alayka huna biadabain, ngahangaha ukwiye kurangwa n'ikinyabupfura kiri mu buryo bubiri. Uburyo bwa mbere cyangwa se ikinyabupfura cya mbere, ahaduhuma, ikinyabupfura cya mbere, an yakuna hirsuka ala tamassuki bisunna batinan wa zahira, ngo nukuba uguharanira ugushikama ku migenzo y'intumwa y'Imana sallallahu alayhi wasallam kwawe, batinan, kwabaho mu gihe atari ku mugaragaro, wa zahira, n'igihe ari ku mugaragaro, fi khassatika wa khassati man yuti'uka, ngo nanone uko guharanira ugushikama ku migenzo y'intumwa y'Imana sallallahu alayhi wasallam bikabaho waba uri wenyine ku giti cyawe cyangwa se uri kumwe na ba bandi bakumvira, ukaba wagira gute washikama kuri sunna icyo gihe cyose. Arakomeza agira ati wa'rifil ma'ruf, ujye umenya ibyiza, wankiril munkar, unange ibibi, ujye umenya ibyiza unange ibibi. Idhan icyambere ikinyabupfura gikwiye kuturanga nuko haba mu banga haba no ku mugaragaro dukwiye gushikama ku migenzo y'intumwa y'Imana sallallahu alayhi wasallam, kwaba turi ku giti cyacu cyangwa turi kumwe n'abatwumvira, kumenya ibyiza, kwanga ibibi, ibyo byose tugomba kugira gute guharanira gushira mu bikorwa ndetse no gushikama ku migenzo y'intumwa y'Imana sallallahu alayhi wasallam. Wathani, icya kabiri, an tad'u an-nasa, nuguhamagarira abantu ila sunnati, imigenzo y'intumwa y'Imana sallallahu alayhi wasallam, bihasabil imkan, bijyanye nuko ubishoboye. Icya kabiri nuko ukwiye guharanira guhamagarira abantu imigenzo y'intumwa y'Imana sallallahu alayhi wasallam, bihasabil imkan, bijyanye nuko ubishoboye. Idhan umuntu akwiye kurangwa n'ibintu bibiri nkuko Sheikh al-Islam abitubwiye. Mu ncamake ni uguharanira gushyira mu bikorwa imigenzo y'intumwa y'Imana sallallahu alayhi wasallam ahantu aho ariho hose, mu buryo ubwo aribwo bwose. Icya kabiri ni uguhamagarira abantu imigenzo y'intumwa y'Imana uko ubishoboye. Hadhihi da'watuna, iri ni ryo vugabutumwa ryacu, ni naryo vugabutumwa ry'abatubanjirije. Dusaba Allah subhanahu wa ta'ala ko yaduha gushyira mu bikorwa ndetse no kumvira iby'intumwa y'Imana sallallahu alayhi wasallam yatuzaniye, ndetse no kuzadushyira muri aljanna bitworoheye. Subhanallahi wa bihamdihi, subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa ant, wa astaghfiruka wa atubu ilayk. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.